zaba tumu bjaro bimu ba. We are prophetic, yes, ashire. We are apostolic. We are dynamic, hallelujah. Tumu bjaro bimu ba. Tumu bjaro bwa fujisho, hallelujah. Amen. Ichemiri ya ivuga nichi. Umunani, wewe kumukwa mwa mitatu na limu. Kuri meza bito tuvuga iki? Bisanzwe imana iri mu ruhande rwacu. Uwo turwanya ni nde? My God. Kuri meza bito tuvuga iki? Bisanzwe imana iri mu ruhande rwacu. Uwo turwanya ni nde? Bisanzwe imana iri mu ruhande rwawe. Uwo turwanya ni nde? Bisanzwe imana iri kumwe nawe. Uwo turwanya ni nde? Bisanzwe imana ikurwanirira. Uwo turwanya ni nde? Baza mgenzi wangu imani ni kuruhani rwao. Niba satana kurwana, niba ubukene kurwana, niba ibibazo kurwana, menya ikintu kimwe gusa, imana niba iri ku ruhande rwanjye, uzondanya ninde. Ntibishatse kuvuga ko bakurwanya batazoza, ntibishatse kuvuga ko bikurwanya bitazobaho, ntibishatse kuvuga ko bishaka kunaniza bitazobaho, kuko bizaza gupruvinga yuko imana iri kumwe nawe cyangwa itari kumwe nawe. Haleluya, haleluya. Intambara ntabwo zivuga ko utari kumwe n'imana. Ibibazo ntabwo bivuga ko imana itari ku ruhande rwawe. Ntabwo ibyo ucamo bivuga ko imana yagutaye, ahubwo byemeza neza ijana ku ijana yuko imana iri kumwe nawe. Tuzacamo umuriro, ibintu bya ntacyo bizadutwara. Tuzacamo umugezi, ntabwo uzadutembana. Ivuga niki? Umwana wayo ikamutanga ku bwacu twese, izarute kutugabira byose kuri we. Ninde azorega abo Imana yatoranije? Mbega ni Imana kandi ariyo ibatsindanishiriza. Ninde azobatsindisha? Mbega ni Kristo Yesu kandi ariwe wapfuye. Ibirutera azutse ari iburyo bw'Imana, bitaye ko aradusengera. Ninde azadutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Mbega ni amarushwa cyangwa n'ibyago, cyangwa ni uguhama, cyangwa ni inzara, cyangwa ni ukwamba ubusa, cyangwa ni ukuba mwirinde, cyangwa ni inkota. Nk'uko handitswe ngo turicwa, twirirwa twicwa bakuduhora, twagereranijwe n'intama z'imbagwa. Ariko muri byose turushirizwa kunesha n'uwadukunze. Kuko menye neza naricyekeranya yuko naho rwoba urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abaganza cyangwa ibiriho cyangwa ibizuba cyangwa abafite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa uburebure bw'amajyepfo cyangwa ikindi cyaremwe cyose atakizoshobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu Umwami wacu. Amina, haleluya. Umva umurongo mirongo itatu. Ariko muri byose turushirizwa kunesha n'uwadukunze. Kuko menye neza nabitekeranya yuko naho rwoba iki? Urupfu cyangwa ubugingo cyangwa abamarayika cyangwa abaganza cyangwa ibiriho cyangwa ibizoba cyangwa abafise ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo cyangwa atatazashobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu. Amina, haleluya. Iyo mugenzi wawe ntacyagutandukanya n'urukundo ruri muri Kristo Yesu, nta na kimwe. Mbega ni urupfu, mbega ni uguhaha, mbega ni ubukire, mbega ni ubukene. Mu bintu byose wacamo, ibintu byose uhura nabyo, ibisa n'urupfu, ibisa n'ubukire cyane, ibisa n'ubukene, wari uzi yuko n'ubukire bishobora kuza bushaka kugutandukanya n'urukundo rwa Kristo? Wari ubizi? Haleluya. Ushobora kubona akazi keza gafite intego yo kugutandukanya n'urukundo rwa nde? Rwa Kristo. Satani akabibara mu biharuro akafata uyu muntu naramugerageje, mugerageresha ubukene byaranze, mugerageresha ibibazo byaranze, none nongeye kumuha amahera. Aro ngiye kumuha iki? Azagutandukanya pe.
umuntu byaranze byaranze ko atandukana na Kristo ubukene ntibwamushoboye inzara ntiyamushoboye ubushomeri ntibwamushoboye ujye kumuha akazi rero amina amina haleluya ujye kumukomeza ibi nabyo bizamutandukanya niyo mpamvu igihe kimwe Imana igira ise ngo nimugira mu gihugu cy'amasezerano umaze kubaka amazu mumaze gukama amata mukorora inka mukabona amata mukegeka ibitiba mukabona ubuki mumaze kurya mugahaga muze mwirinde Yesu ashimwe Yesu ashimwe mugihe cy'ibibazo mugihe cy'ingorane mugihe cy'ubukene burya biroroshye no gukomeza no guhimbaza no gusenga ngo urebe ko watabarwa ariko iyo umaze kurya ugahaga iyo umaze kurya ukagera gute ukamererwa neza nabyo ni ikindi kigeragezo ngo muze mugire mute mwirinde Yesu ashimwe ngo nimuze muve ngo aya ni amaboko yanjye yabingejejeho izindi mbaraga zanjye zabingejejeho ubu n'ubwenge bwanjye bwabimpaye n'icyubahiro cyanjye cyabimpaye ngaho igihe cyose muzahore mwibuka ko ari Imana haleluya ijambo ryose ryiza imana avuga ku muryango w'ishuri igihe kizagera ijambo ryiza ryose imana yavuze risohore ariko nibyamara gusohora uzirinde haleluya ntuzuve ngo ni ukubera ubwenge bwanjye ni ukubera imbaraga zanjye ni ukubera amaboko yanjye uze wirinde uze utibane ubyita kutibana ngo nurangiza ugwe muri urangiza ugire gute ukwe ubivemo haleluya haleluya gukora ni byiza no gushaka ni byiza ibintu byose gushakashaka ni byiza ibintu byose gushyiramo imbaraga ni byiza ariko hari umugisha w'imana icyo ni cyo abantu batajya bamenya mu buzima bwabo iyo tubonye runaka ibintu byabo uhiriye bigenda neza bimeze neza kuko njyewe byanze aho umuryango we ngo yagira ubuntu n'imana yagira umugisha n'imana ntangira kumurwanya ubundi bise nakabaye indwara byose tunagwa njya kurwanya imana arimuhanga ekani siko bimeze Yesu ashimwe Yesu ashimwe haleluya haleluya ariko munezerwe kandi mwongere munezerwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe akire kugirwa neza n'Imana mu izina rya Yesu akire igitangaza cy'Imana ku izina rya Yesu akire kwibukwa n'Imana ku izina rya Yesu